ishobora guturuka nka za Kicukiro zikamanuka hariya hakurya zikaza gutya zizanye ibirayi zije gucuruza muri uyu mudugudu. Ibyo buhahirane bwisunze imihanda mu midugudu itandukanye y'aka kagari ka Kagasa ngo bimaze umwaka urenga bihagaze bitewe n'uko imihanda myinshi yangijwe n'amazi ku buryo ibinyabiziga birimo amamodoka bitakigera muri aka gace nk'uko byahoze. Ibi ngibi bije muri iyi myaka ibiri ishize. Byatewe n'iki? Bituruka ku kibazo cy'amazi nyine. Ni imvura iragwa, abaturage benshi b'inahangaha ntibafite ibinogo by'amazi ntabihari. Bose bakarikura amazi yose akamanuka. Kubera urabona harangiritse byabaye ibibazo ariko imvura itaragwa hari hazima. Uyu muhanda ngo nubwo atari wo gusa wangiritse muri aka gace, kuba ari wo wari uw'ingenzi ngo ukaba warangiritse ngo bifite ingaruka zikomeye ku bawukoreshaga. Reba nk'iyo imvura yaguye umuntu akaza atwaye igare wenda hari uwahaza atabizi ugasanga aruhukiyemo. Nk'aho ikibazo mpamya nifite impungenge kuko ushobora kumanuka ugasanga hano mu kimboteri. Ubwo rero ugasanga wenda abana asize wanga agacupa ugasanga uhezemo. Nta muyobozi ushobora kuza muri uyu mudugudu ngo aje kuwusura imodoka no kuyisiga ahangaha. Yarangiza akagenda n'amaguru. Niba twahamagaraga izo modoka ngo zizane ayo makara cyangwa ibirayi, ubwo zibisiga hari hakurya kuri kiriya kiraro ukongera ugashyiraho no kubyikoreza bitewe yuko nta nzira dufite. Si abagenzi bahangayikishijwe n'iyangirika ry'uyu muhanda gusa kuko abawuturiye bo bari akarusho, dore ko batakiryama cyane ko ngo ushobora kuzabatwara n'amazu yabo kuko ngo magingo aya habura nka metero ebyiri gusa kugira ngo hatengutse agere ku mazu. Nk'ubu imvura iguye nijoro kubera ubona ukuntu hameze uraryama n'ubundi yagwa ukavuga ati iri buze kutujyana. Amazi aturuka hariya ari menshi akaza ari menshi, ni ukuvuga ngo hari umwana muto nk'uwo amazi yamuhurura. Niba ahantu yatenguye ibyo bintu byose yatenguye. Ngenge mfite njye no kubera nsigaye nsiga abo bana banjye nkasigara mfite ubwoba ko nshobora kuza nsanga ayo mazi yabajyanye. Aba baturage bavuga ko hakenewe imbaraga zisumbye izabo kugira ngo uyu muhanda usanwe utaratwara ubuzima bw'abantu kuko ngo hari umuturage wagerageje kuwisanira akoresheje imifuka y'itaka ariko ngo amazi akayirusha imbaraga ndetse akanayitwara. Wari warabaye umuhanda muzima byarakozwe n'umusaza utuye muri iyi karitsiye yavuga ati ibikorwa abaturage batazongera kubura aho banyura imvura iguye. Yamaze n'ubundi atera ikibazo harongera hamera uko nguko. Umuyobozi w'umurenge wa Gahanga Kaboyi Jean Bosco twavuganiye ku murongo wa telefone yijeje abaturage gukemura iki kibazo binyuze mu muganda kuko ngo bamaze iminsi mike bakiganiriyeho. Icyo cyo twaranakirangije wagira ngo urabizi kwa gatandatu twakiganiriyeho tuzakora umuganda utari uwo mihanda gusa ahubwo wo kubanza gukora imiringoti kuri uriya musozi kuko urabona amazi aturuka hejuru ku misozi. Noneho dukora imiringoti ku buryo amazi imiringoti ifata ayo mazi ku buryo noneho n'imihanda niyo twawukora twaba tuzi ko hejuru amazi atakomeza kujya kuko ariya amazi nava kuri kaburimbo hejuru akamanura kuri ya misozi afite imbaraga agasenya. Nguyu umwe mu mihanda yo mu murenge wa Gahanga mu kagari ka Kagasa abaturage bavuga ko yangiritse bikomeye cyane kubera imvura cyane cyane ituruka mu baturage cyangwa se no ku misozi. Abaturage bavuga ko ari ikintu kibahangayikishije cyane dore ko umutekano wabo utizewe cyane ko nk'abafite ibinyabiziga cyangwa se n'ibindi binyabiziga byazagamo hano uburyo bw'ubuhahirane ubu ngubu byahagaze, ndetse n'umuturage waba uri ku igare cyangwa se winywereye agacupa ngo akaba ashobora kuba yagwamo isaha n'isaha ndetse akahasiga ubuzima. Bifuza ko iyi mihanda yakorwa ikaba nyabagendwa bakamera nk'abanyakigali nk'uko n'ubundi bitwa ko ari mu bari mu murenge wa Gahanga uri mu karere ka Kicukiro. Vincent Niyibizi, Royal TV.